Uraho, bite? Ni byiza. Ko waje kwigira hirya twicarane? Ko waje kwigunga hano se, bimeze bite? Ari kwitekerezaho bya hato na hato. Ariko hari ikintu uhishe. Ni igiki se kandi? Shamba, mbona warahindutse, mwana wanjye. None se bene, tutabeshyanye, morale wagiraga, ubuze isaha wakabaye wicaye ku mushyushyo, reba waje kwicara ahangaha, wariye igikara, inzobe irimo iratamura. Ibitekerezo byinshi. Uratekereza iki, ko njye na so duhari, ko twaguteganyirije? Uratekereza iki? Ubuzima bwanjye bw'ahazaza. Ngo? Ubuzima bwanjye bw'ahazaza. Sha, umva nkubwire rero, wimpisha, ndi nyoko wakubyaye, jya umbabarira, mbabarira. Beni, Beni, reba hano, kuri kwiciraguza, kuri guciragura. Ni ibisanzwe ariko. Beni, mbwiza ukuri, ndi umuntu mukuru, mbwiza ukuri, ntutwite? Oya. Beni, ntutwite? Wa mwana we, ko njye ndi umuntu mukuru, ko bavuze ngo ijisho rya mukuru rirareba, waretse kuncurika? Uri kuncurika, uncurukana, ucurukuranura. Ese wari kubimbwira ubibonye he? Nabibonye, mbwira, si utwite? Ukuri. Nyine. Nyine iki? Nyine urebye. Ishyano riraguye kwa Batista noneho. Umva nkubwire, haguruka tugende tujye kubibwira so, kuko ibi ntabwo nabyihererana. Ariko icyo nzi cyarakubamba rwa rutara, none ararugushinga, ararukubamba. Haguruka. Kukwica gusa se? No, none mva mwa, ko ubukene bugiye kunyica, ubwo uragira ngo nzapfire muri, uragira ngo nzicirwe muri urwo rugo n'inzara mwa? Akazi karabuze, wa mugabo we, gerageza, ni wowe ufite akazi, urebe ko ukuntu umuntu yabona imibereho. Ahubwo gira ushake akikubye kabiri. Byagenze gute? Nakubwiye. Ko muna wazinze amaboko? Buretse kinywanyi, buretse umuryango urananiye. Ubizi utajya buhoro ukuntu ibyo turanabyumva. Nakubwiye. Bigenze bite? Kuba kabiri akazi, kuko turi kwaguka. Ntabwo nkuvugira iki, iby'abakobwa na se nabimenye, si wowe guhagarara ibyo rite. Niba mwabuze icyo muvuga, mumva imbere. Nakubwire, hakuno umuntu nakakuzanira umwana wawe ngo ugire, nakubwira. Wowe se nta munwa ufite? Wowe nta Yakwibwiriye se? Umuzaniye iki? Wuzura se kutangiye kugira? Nta kibazo. Wababariye ukamvugira. Nkuvugira iki? Nakubwiye ngo niwowe wuzura na so, niwowe guhagarara iberite, bizatumye ukora ibyo byose rero, byivugire. Nose ufite icyo kibazo wowe? Mama, wambabariye ukamvugira. Asha, gira vuba, vumvura naho. Uyu ni umurengwe havuze. Mufite mwa. Ibyo uvumvura, dore ko havuze ngewe. Mama yakubwira. Muje kuntera umwanya nyuma. Bagutera umwe. Mumvane umwaka imbere. Nyine. Wowe usanzwe uvuga neza, sibyo? Uyu mudomo wawe bawushyizeho super glue, tubimenye. Oya. None wavumvura se? Nta mwanya mfite wo guta. Ngiye kukubwira. Vuga nyine vuba vuba. Ikimenyetso se ntabwo kireba? Urasaba ibindi bimenyetso? Uri kunshira se? Ararinda, ndavuga. Uri kunshira? Ari gucura, ari guciragura nyine. Nyine. Ehe, ako la langue yawe bayikase, wamukase ururimi. Karabimye, mwana. Kubima ni ibiki? Kubima ni ibikira ako abagore b'iyi minsi rero. Mbwira sha, mbwira, vuga vuba, habaye iki? Ku ishuri bakwirukanye? None se ufite ikihe kibazo? Wariye, ntiwariye? None se ufite ikihe kibazo? Wowe iki? Ntabwo ndi kubyumva neza. Ndatwite. Uratwite? Warashatse se? Si ntitwabimenye? Uratwite bya nyabyo? Buriya muri kano kadori harimo umwana? Niko sha, niko. Buriya rero kudakubita imbwa byo biseka. Niko, uratwite bya nyabyo? Uratwite? Hakuze ko ngiye kuguha nyoko. Zana uriya mweyo hano mwereke. None se? Zana uriya mweyo mbi imbere, zana uriya mweyo. Wamurarinze kuko utamwohereje se ku mugabo wamuteye inda ahubwo? Zana uwo mweyo hano. Ntabwo wumva wowe? Zana uwo mweyo hano. Kandi ubwo utangiye kunkubita wowe wamwohereza. Zana umwenge wa musenzi wo kungubita. Utangiye kunkubita ari wowe wamwoherezaga, ari wowe yakubwiraga ngo papa ndagiye Buriya uratwite bya nyabyo cyangwa wasanga urimo urakina ta? Sibyo, uri gukina, ni joke. Uratwite bya nyabyo? Baguteye inda ureba hehe rero? Mbwira neza, ntabwo ndi kubyumva neza, amatwi yanjye ashobora kuba yarapfuye pe. Ufite iki? Bayiguteye ureba he? Urashaka iki wowe? Aho ufite imigisa kiryana wowe umwana. Utongera kumbura. Mbwira, ufite inda ingo bya nyabyo? Kubera icyo wamanitse ukuguru? Iyo umubwira akazikuramo akajya akazimena hasi. Amubabarire, winyicire umwana, winyicire umwana. Urajya kwa, uramujyana kwa nyoko, urumva? Winyicire umwana, mbabarire. None se uzi ko Waguteye inda ninde? kiryana, mbabarire. Ninde? Uriya muhungu. Wahehe? Yitwa nde? Warahe. Wa wundi ukora ikiyede? Uterwa inda n'abana, wabyumvise? Wajya abantu b'ibiyede bagutera inda gute? Mbwira. Do, fata ibyawe, fata ibyawe. Chu, bite se? Mbona urimo uracya cyane ra? Ego, nagukumbuye. Oh, bite se? Mbona umeze neza cyane se? Urimo Ntabwo nakurusha. Haya, mabara kugaburira iki muri ino minsi ko mbona? Byose. Umeze neza ariko. Ntabwo ari cyane. Noneho, shaka ngukumbuye ariko. Kambwira gusohoka. Ari ngukumbuye cyane. None se, akora iyi minsi. Siko mbona utishimye, habuze iki? Ntabwo wishimye. Ntabwo meze neza nyine. Ese habuze iki? Ko nzi yuko nta cyatunanira hagati yanjye nawe, habuze iki? Ntabwo wishimye pe. Nyine urebye ntabwo biri kugenda neza. Ese abo bami se papa we yawukubise, nawe yagira amahane? Si no gukubitwa gusa. Nawe byagenze bite? Ngo uratwite inda watewe nande ubwo? Inshuro imwe gusa? Ese yari amazi? Inshuro imwe ariko ubwo nta wundi mwigeze muteretana ra? Eba, sha, izina ry'Imana njyewe ntakavuka nkagera. Ariko abahungu b'iki gihe mwabayemo, gusa ushatse kubyihakana. Inshuro imwe itaramaze n'umunota? Ariko byabayeho, byabayeho se cyangwa ntabwo byabayeho? Uzi n'ikindi? Wimbwira ngo nzi n'ikindi. Byabayeho cyangwa ntabwo byabayeho? N'ubundi twavuze ko tuzatetana amezi 5, haburaga kumwe, ubwo kumwe kugira Hari urukundo ipfa. se rugira Oya, ukwezi kumwe katukugira ipfa gusa. Inda cyangwa warebye ubwanwa ubona ko niteguye kuba papa? Umubaye se hari icyo byaba bitwaye? Ndacyatamu ngasanga papa yahashye. Nk'uko mbikubwiye, byakira. Ikaba ari iyanjye rero. Ararara, akavuga. Se ni iyanjye. Ariko akoga b'iki gihe mwigiza muratoka, ntuzongere no kumvugisha, turangizanye, taha iwanyu.